Muraho mwese abakunzi ba Eugenie Family. Uyu mwanya tugezemo ni umwanya ijambo ry'Imana nkuko tubimenyereye. Kuri Eugenie Family hacaye iby'umubiri, iby'ubwenge ndetse n'iby'umwuka, ari ryo jambo ry'Imana. Mbere yo kwiga ijambo ry'Imana rero turabanza tugasenga. Twicishe bugufi dusenge. Turagushimye Data twese uri mu ijuru. Tugushimiye uburyo uri Imana ikiranuka, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Twishyize imbere muri uno mwanya, ijambo ryawe tugiye kwiga, umwuka wera ridusobanurire ibyo twebwe ubwacu tutakwishoboza, ubidushoboze, utubere byose mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana tugiye kureba turarisanga mu rwa kabiri rw'Abami igice cya 5. Nkuko mubimenyereye njya nsoma umurongo ku murongo, ariko ubu ntabwo ndi busome umurongo ku murongo, ndavuga mu ncamake. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 27. Muri iki gitabo cy'urwa kabiri rw'Abami iki cya 5 batubwira ku murongo wa mbere ibya Naamani, umugaba w'ingabo z'Isiriya, ariko ngo akaba yari umubembe. Uyu mugaba w'ingabo rero yakoraga akazi gakomeye cyane, akagaba ibitero bitera muri Isirayeli, bakanyaga ibintu byose mu byo bari batunze, bakazana abantu b'iminyago, nuko baza kuzana n'agakobwa gatoya, bakazana mubo bari banyaze, ariko kajya kuba kwa Naamani mu rugo. Ku murongo wa 3 reba tuvuga ko gakobwa gatoya kabwiye nyirabuja, karamubwira ati cyama databuja akajya muri Isirayeli yabasha gukira ibibembe. Nuko Naamani nawe yahita bibwira shebuja, yandikira umukuru wa Isirayeli aramubwira ati waretse umugaragu wanjye akaza agakirira ibibembe aho ngaho. Nuko umwami abyumvise ngo arishishimura imyenda, yisiga ivu, mbese nyine agaragaza umubabaro mwinshi. Aravuga ati koko ko ntakiza ibibembe, uwo muntu aranshakaho iki? Nuko Elisa umuntu w'Imana abyumvise aravuga ati uwo muntu mumunzanire kugira ngo mbereke yuko muri Isirayeli hari umuhanuzi. Araza amugeze imbere aramubwira ati genda ujye mu ruzi Yorodani wiyuhagiremo 7. Ngo Naamani arababara cyane, aravuga ati ni gute banjyana muri biriya biziba by'amazi yabo? Kuki bataretse ngo ngende ngo njye mu nzuzi z'iwacu Abana Fapa nziza zifite n'amazi meza? Ariko abagaragu baramuga bati oya, ntabwo yakubwiye ikintu gikomeye, ibyo biroroshye, bigerageze gusa urebe. Aragenda yibira muri Yorodani bwa mbere, ntiyagira ikintu kivaho. 2 arakomeza bigira 7, ariko ngo ku nshuro ya 7 yavuyemo abaye nk'umwana mutoya w'uruhinja, umubiri we ukize neza. Araza arishima cyane, ashaka kumuha ibihembo byinshi, ariko aramuhakanira, aramubwira ati oya, ibihembo byawe byigumanire. Nawe rero afata urugendo asubira iwabo muri Siriya, agiye kubabwira imirimo n'ibitangaza Imana yamukoreye. Akigenda ageze kure, Gihazi ngo baramukurikiye. Yaribajije avuga ati kuri ya muntu ujyanye biriya bintu byose nsigarira aho ngaho, buriya ntiyari kumwuriramo nanjye akantu kabasha kuneza imbere. Gihazi amubonye aza yirukanka, ngo arahagarara aramubwira ati bimeze bite? Aramubwira ati databuja yabonye abashyitsi, antumye gutya na gutya, antumye gutya na gutya. Imigabane amusabye ayikuba 2. Aramuha, ndetse Gihazi ngo arihuta cyane abishyira mu ihema rye, aragenda nkaho nta cyabaye. Elisa aramubwira ati uturutse he? Amubwira ati umugaragu wawe nta hantu mvuye. Ku murongo wa 25, wa 26 n'uwa 7 niho turi tujya ku musozo. Aramutsembera ati nta hantu nigeze njya. Undi Elisa aramusubiza ati igihe wagendaga ijisho ryanjye ryakurebaga, none kubera yuko washimye indonke ibibembe bya Naamani bikugeho. Ngo ako kanya kimara kubivuga, ngo ahita sesa ibintu umubiri wose, ngo uhinduka umweru, arwara bya bibembe bya Naamani. Rero ikintu bitwigisha, harimo icyigisho gikomeye cyane, ni ukuvuga ngo harimo kumvira Imana. Naamani yarumviye ibyo umuhanuzi Imana yamubwiye, ajya mu bizi bibi Yorodani, ariko avamo
ahumanutse. Ndetse n'uyu mukobwa muto cyane kuba yarabashije kuganira na nyirabuja ntiyipfobye ngo avuga ati se ko naje ndi umunyagano mu gihugu kitari icyacu batananzi, ariko ntabwo yacecetse, ahubwo yavuze Imana y'iwabo ayivuga aho ngaho. Ndetse nyirabuja nawe ntabwo yigeze amusubizayo, ahubwo yaramwemereye, yumva ibyo amubwiye ndetse inama amubwiye ajya kuyibwira shebuja. Ndetse harimo ibyigisho byinshi cyane. Tubonamo na Gihazi wabashije kujya gufata indonke ariko aza guhinduka umubembe. Ni ukuvuga ngo rero umuntu wese yagira ikintu akuramo, kunyurwa n'ibyo ufite muri ubu buzima biba bikenewe, ndetse no guhamya Imana. Niba wageze mu gihugu kitari icyanyu, niba uri ahantu batazi Imana y'iwanyu, ugomba kuyivuga bakamenya ibyo bibera iwanyu muri Isirayeli n'ubwo wabaye umunyagano. Imana rero tugirire neza aho twaba turi hose, mu bikorwa twaba turimo gukora byose, iduhe kujya tuyihamya ahantu hose turi mu izina rya Yesu.